Cyane kuri uyu mwanya uwo mwumva ndetse n'uwo mugiye gukurikirana kuri uyu mwanya, njye muvugana nitwa Uhirwe Joshua, mukaba mugiye gukurikirana uwitwa Kimanuka, aho agiye kutangira atubwira ibijyanye na filime yitwa Amahindure. Abenshi cyane mwarayibonye, kandi ndetse n'abatarayibonye mwabasha kuyikurikirana kuri channel Ihirwe Star. Yego, watangira utwibwira, Peaceman we. Yo, nk'uko munzi mwaya amafilime, ni Peaceman Kimanuka Films, nkaba nk'umukinnyi wa filime ukorera i Rubavu. Okay, Peaceman, urakoze kuba utwibwiye. Abenshi cyane bibaza se filime Amahindure yaba yarakorewe he, ese ni bantu ki bayikoze? Ariko urakoze kuba utwibwiye. Ese none Peaceman, kwa iriya filime ni iki yari igamije, watubwira? Iriya filime abantu bayikurikiranye neza bagahera kuri episode 1, aha ndakeka nyine barangije gukuramo isomo, ariko iryo somo naribabwira ku bantu batarayireba, nabo bakaba bagira ute, bakaba bagira ingoga zo kujya kureba iyo filime. Iriya filime iri kwigisha isomo no muri Bibiliya rirahari. Twebwe iyo tugiye gutegura tureba ku mpande zose. Hariya hari ku mugabo, hari ku mwana, hari ku ingeri zose. Mbega muri make iri kwigisha ngo ntukizere umwana w'umuntu, kuko hari umwana yizeye uwabo aragira ute, amuta mu kaga, bimuviramo urupfu. Ndetse hari uriya wo mu muryango wa bari abantu bari kumwe, barabizeye bagira ute, barabangamirwa cyane. Rero ntukizere umwana w'umuntu kuko si byiza. Okay, yego Peaceman, aho ngaho urakoze kuba ubasobanuriye neza cyane. Ese none twavuga ngo ni iki muduteganyirije hanyuma ya kiriya gikorwa? Nta kindi gikorwa twongeye kuba twabona hanyuma ya kiriya? Icyabashije kuboneka nicyo nabonye, uriya musobanuzi hajya bamwita uriya musobanuzi. Silver the Great. Okay, Silver the Great. Okay, mwarakoranye, nabonye ibikorwa bye, nabonye ari ku rwego rushimishije cyane. Ese ahari ni ikihe kindi gikorwa cyaba gikurikiyeho hanyuma ya kiriya? Nyine reba, ubu ngubu dutangiye kuzana abasitari b'ibyamamare i Kigali. Ejo bundi nibwo urumva twanageze no hanze. Tugiye gukora faster faster. Muhire Jason nawe ndamutasha kabisa, ajya abibagezaho. YP Herive ewana kabisa turabemera. Niba mushaka gukurikirana ibikorwa byacu, dusange kuri Ihirwe.